itoro ryacu ryamagare gukora iyo shingano gutera abasaza kurira bera abasaza nango bapfa kurira ah buri gufa ryaragiye riterana nirindi rizaho imitsijyaho hazaho inyama hazaho umubiri agashya niryo byaririshya ni nako kara agashya nyine fite bavandimwe muteza amatwi Malaika on TV turabasuhuje kandi turabakiriye muri uyu mwanya kugira ngo twigane ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato nk'uko bisanzwe muri kumwe na Nzovu y'imirindi Emmanuel akaba ndi kumwe na Byiringiro Simeon Byiringiro wa makuru ndashima Imana meze neza nta kibazo nanjye ndumva meze neza nta nishimye dushimiye Imana cyane rero tubahaye ikaze muri iki kiganiro cyacu mbere yuko tubabwira insanganyamatsiko tugiye kuganiraho mureke dusenge Imana wera Imana ishobora byose data wa twese udukunda turagushimye yuko wari uzi ko n'uyu munsi tuzaba turiho none byashobotse uhabwa icyubahiro ngeze muri uyu mwanya kugira ngo tugane ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya ubane natwe kandi Mwuka wera abane n'imitima yacu ingabo zawe z'abamarayika zitacumuye zitugote impande zose tubisabye Imana mu izina rya Yesu amen. Tugiye kwiga icyigisho cya 11 mu gitabo cy'ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Icyigisho kivuga ngo ubuturo bwera bwo mu isezerano rishya, ubuturo bwera bwo mu isezerano rishya kugira ngo turi buze no gukomoza ku buturo bwera bwo mu isezerano rya kera ariko gisa naho kibanze cyane ku buturo bwera bwo mu isezerano rishya. Cyo kwibukwa kiboneka mu gitabo cy'Abaheburayo cyangwa urwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cya 9:15 avuga ngo ku bw'ibyo nicyo gituma aba umuhuza w'isezerano rishya kugira ngo abahamagawe bahabwe ibiragwa bidashira byasezeranijwe. Imana yacu yagwa icyubahiro. Uyu murongo ni umwe mu mirongo nayo turi buze kugarukaho ariko tutari twawurengaho harimo ibintu bigeze nko muri bitatu cyangwa bine bigaragara muri uyu murongo. Uyu ba ntago bari batubwira ngo ninde ariko tukimara kumva ibyo yakoze bikurikira harimo kutubwira ngo nicyo cyatumye aba umuhuza w'isezerano rishya. Uyu twita tumenya ngo ninde wabaye umuhuza w'isezerano rishya dukurikije ibyigisho twize ubushize kugira ngo abahamagawe bahabwe ibiragwa cyangwa bahabwe ibyo barazwe cyangwa umurage cyangwa ibyo basezeranijwe bidashira ari byo Imana yasezeranije abayikunda. Uyu rero turi buze kureba uwo ari we mu kanya nitumara kwinjira mu cyigisho. Aha hari igitekerezo ngo kikigoroba kimwe hari igitekerezo cy'uwitwa Frank. Uyu Frank ngo yari kugenda mu mwijima cyangwa se mu bicu byari bicu bimaze kwijima cyangwa by'umukara w'ubururu bwijimye. Hanyuma rero uyu Frank mu gihe arimo agenda bitari bimworoheye yagiye kumva yumva imirindi ye imirindi nako inyuma yumva uko biri kose hari umuntu ugenda amukurikiye. Igihe yagendaga rero nawe akomeje kumva uwo muntu birumvikana yari ninjoro kumva hari umuntu cyangwa ugakeka ko hari ikintu kigukurikiye ntabwo ujya upfa kubishyura amakenga umubiri bihita byumvikana no mu mubiri rwose bihita byumvikana rimwe na rimwe ukumva ugize n'ubwoba mu buryo budasanzwe. Noneho igihe yakomezaga kumva iyo mirindi inyuma ye yagiye kumva yumva umuntu amukozeho arangije aramubwira ati si wowe Frank. Birangije biramutangaza yamubwiye izina arangije amubwira n'umurimo yakoraga. Uzi umurimo yakoraga yari afite imashini isohora inyandiko arabwira ngo si wowe Frank ntugira n'imashini isohora inyandiko. Undi aramubwira ati yego ndiwe ariko se wambwiwe n'iki. Hanyuma yaramaze kubaza icyo kibazo wa wundi wari uje amukurikiye yaramubwiye ngo hari umuvandimwe we babanye. Uwo muvandimwe rero
bahanye yamubwiye imikorere imico imigendere imyifatire ndetse n'ishusho bya wa muntu nubwo atarebaga neza ishusho ariko imigendere ye byibuze yatumaga ashobora kumenya neza umuntu uri imbere ye hanyuma rero muri iki gitekerezo baza kutubwira ngo imyitwarire ingendo y'uwo muntu ishusho y'uwo muntu byose biranyibutsa ku buryo nahise nibwira ko uri umuvandimwe we kuko yari yarambwiye ko afite umuvandimwe nagira ngo hano uyu muntu yamenye undi yamenye Frank kubera amakuru yari yarahawe kuri we ayahawe n'umuvandimwe we yamubonaga nubwo hari hijimye ariko yarabicishirije amenya yuko ari we simewe buri ibi byaba bishaka kuvuga iki hari icyo babivuzeho ariko wenda mbere yuko tuhagira ngo turebe icyo babivuzeho hari ikintu ndikumvamo gikomeye kuri ukuntu yagendaga ayo makuru yari ayafite nibyo ariko n'iriya ngendo uriya mugabo ashobora kuba yarayitegereye akavuga tumva nkurikije amakuru nahawe n'uburyo ndi kumubona aragenda nka mukuru noneho bituma ahita arushaho kubona neza ko uwo muntu agiye kuganiriza atagwere kumushidikanyaho ko ari we koko yari afite ibimenyetso byinshi bifatika iki gitekerezo gihishura ukuri gukomeye ku birebana n'umurimo wakorerwaga mu buturo bwera bw'abisirayeli bibiliya ivuga ko uwo murimo wari igicucu ishusho igishushanyo cy'umurimo nyakuri nyamara mu bicucu no mu mashusho harimo ibintu bihagije kugira ngo bicurere mu buryo bugaragara neza kandi bihishure ukuri byagombaga gushushanya ariko urupfu n'umurimo wa Kristo w'ubutambyi bukuru mu buturo bwo mu ijuru bivuze ngo ikintu kiri kugaragara hano icyo baraba uyu mwanditsi agaruka ku mateka ya Frank n'uriya muntu bari bahuye icyo bishaka kugaragaza wenda kukigisha tugiye kwiga nuko icyo kigereranyo cyangwa se amakuru yahawe yamufashije guhita abona nyirizina uwo muntu ahita anamusobanukirwa rero ngo birasa neza n'ibyakorwaga mu buturo bwera bw'abisirayeli hano ku isi icyo byakoraga si uko ubwabyo byari ko kuri kuzuye ahubwo bifite icyo byashushanyaga wenda turaza kubibona mu buturo bwera bwo mu ijuru hari uko bwari bumeze na Mose ajya kubwirwa yarabwiwe ngo rero ukwiriye kubaka ubuturo bwera ariko ugende ku gishushanyo nakweretse bivuze ngo birasa neza kuko natwe ubuturo bwera bwari buri muri Isirayeli ntabwo ari ubuturo bwera bwahimbwe n'abantu ahubwo bwari bufite ishusho bukomokaho ariyo yo mu ijuru urakoze cyane hanyuma rero tugiye kwibanda kuri ibi bintu bikurikira muri iki cyigisho cyacu icya mbere ni ukubera iki Imana yashakaga ko Abisirayeli bubaka ubuturo bwera aya ni magambo ngo turareba impamvu Imana ashaka ko Abisirayeli bubaka ubuturo bwera hano ku isi icya kabiri turi busuzumire hamwe ni ubuturo bwera butwigisha iki ku birebana na Kristo nk'incungu yacu tumaze kubona impamvu ubuturo bwera bwubatswe mu isi nanone byadufasha iki ku bigendanye n'uko Kristo yaba ari we ncungu yacu icya gatatu turi busuzumire hamwe ni Yesu nk'uduhagarariye akora iki mu ijuru cyangwa umurimo wa Kristo icyo akora mu ijuru ibyo ni byo bintu bitatu tugiye gusuzumira hamwe mfite umuvandimwe mu nkundire tujye ku ngingo yo ku wa mbere itubwira ngo amasano hano baduha isomo riri mu Barewi igice cya 26 umurongo wa 11 n'uwa 12 ahatubwira ngo nanjye nzashyira ubuturo bwanjye hagati muri mwe umutima wanjye ntuzabanga nzagendera hagati muri mwe mbe Imana yanyu namwe mube ubwoko bwanjye haleluya katuvuge ngo amena isano y'Imana ahangaha turimo turabona ngo nanjye nzashyira ubuturo ubwo ubuturo sawa umuntu atuye iyo ni Imana yabivuga nzashyira ubuturo bwanjye hagati muri mwe umutima wanjye ntuzabanga icyo ni icya mbere nzagendera hagati muri mwe icyo ni icya kabiri icya gatatu mbe Imana yanyu icya kane namwe mube ubwoko bwanjye ese hari ikindi abantu bapfana kiruta iki ngiki ngira ngo ahubwo hano harimo ikintu kiruta ibindi wenda aba twatura na Simeo
twaturana ntunyange ukankunda kandi rwose ukishimira kugendana nanjye umunsi ku munsi ariko ntiwaba imana yanjye nanjye ntago naba ubwoko bwawe harugo bishoboka ariko uwiteka imana ishobora byose muri iri sano yifuzaga nkuko twakomeje kubireba isano imana yifuza kugirana natwe yifuza kugirana isano natwe idatandukana uko byagenda kose sizini bari cyo wabivugaho bire ko dukomeza hepfo ndi kubona nkuko twagiye tubigaruka nkuko bivuze ndi kubona mu rukundo rukomeye cyane kuko biratangaje kubona imana yifuza kugirana isano natwe twebwe wenda dushobora kuba tuzi ibyiza byayo kuburyo iki twe twagombye kuba abantu baba banyambere mu kujya kubwira imana tubabare tukagirana isano ariko noneho mu bwiza bwayo mu rukundo rwayo mu buhanga bwayo mu bushobozi bwayo mu cyubahiro cyayo iyo niyo iri kuza kudusaba iyo sano mbonamo ikintu gikomeye cyane kuko imana iradukunda cyane ku rwego rwo hejuru yego rwose imana iradukunda kandi biratangaje kubona imana y'inyacyubahiro twakomeje kubisuzumira hamwe no kubiganira imana y'inyarukundo ariko nanone nubwo ari imana y'inyarukundo n'inyambabazi tunazi ko ari imana y'inyacyubahiro kandi abanyacyubahiro turanabatinya burya ariko nubwo bimeze gutyo irifuza kutatwereka itandukaniro hagati yacu natwe irifuza kwisanisha natwe mu buryo ubwo aribwo bwose buryo umuntu mufitanye isano ntabwo yakwigiraho umuntu udasanzwe niyo yaba ari umutegetsi umeze gute buriya papa aramutse ari perezida abandi nubwo babona ari umuntu udasanzwe ariko ngiye mba mbona ari umuntu usanzwe kuri njye ubwo rero nicyo imana idushakaho natwe uyu munsi kino dusomera iyo subi ikurikira n'ubundi ivuga iby'isano isano ni ingenzi ku isezerano mu gihe icyo ari cyo cyose cyangwa mu byaba byerekezwaho byose nyamara kugirana isano kugira ngo isano ibeho hakeneye kubaho imikoranire kuganira guhura by'umwihariko ku bantu b'abanyabyaha bibeshya kandi bashidikanya birumvikana kubera ko ibi Uwiteka abizi yafashe iya mbere kugira ngo atwigaragarize mu buryo runaka kugira ngo aho twibereye nk'abantu bacumuye tubashe kugirana isano nawe mu buryo busobanutse isano ntabwo igipfa kwizana nubwo kugira ngo isano nyakuri hagati y'abantu n'abandi ishoboke biterwa n'igihe muhana kuganira guhura mugahurira mu bintu byinshi mugasangira ibyo ngibyo ni byo bigenda bikubaka isano ikomeye cyangwa se umubano ukomeye hagati yanyu mwembi rero no ku mana nuko nubwo bigaragara ko turi abanyabyaha ariko imana irifuza ko tugira n'isano ikomeye kandi kugira ngo izashoboke natwe tuzaca muri inzi kwifuza kuganira nayo igihe kinini kwifuza kuyishaka ndetse no kuyitegera amatwi igihe cyose itwifuza ikeneye ko tuganira ngibi bintu bishobora gutuma isano yacu ikomeza gukura urakoze cyane hano hari umurongo nanone dufite wo muri bibiliya w'icyatumye imana yemera ko n'ubuturo bwayo buba ku isi cyane ko turimo kubona iki kintu kivuga ngo ubuturo bwera bwo mu ijuru ariko mbere ko tuza kurengwa mu ijuru tureba n'ubwo mu isi mu kuva igice cya 25 umurongo wa 8 harimo ijambo rivuga ngo kandi bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo kandi bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo bihwanye n'uriya murongo twabonye mu bari witwasomye bwa mbere ibi biracyakomeza kutwereka isano imana yifuza kugirana natwe kugeza n'ubwo guturana natwe bitayibangamira cyangwa se yifuzaga guturana n'ubwoko bwayo bitagombaga kugenza gute bitagombaga kuyibangamira niyo mpamvu rero muri iyi sano nako muri uku gushaka kugirana natwe isano yashatse kugira ngo habeho ikimenyetso cyagaragaza ko imana iri kumwe n'abantu mu isi icyo kimenyetso rero cyangwa icyo kintu ni ubuturo bwera bwari mu isi mu gihe cya Isirayeli ya kera ibi rero nta kindi byari byerekejeho nta kindi ni ibigendanye n'uburyo imana yifuza kugirana natwe isano ya bugufi no kurushaho kubitwereka no kubishimangira muri bwa buryo bwayo bwo kudukiza ariko itatwitaruye iri kumwe natwe ingingo ngira ngo twayisoza kuri iyi sano imana yifuza kugirana natwe
irifuza kugira natwe isano nk'iyo umwana n'umubyeyi cyangwa nk'umubyeyi ndetse n'umwana kandi kabana natwe uko byagenda kose. Ingingo yo kwa kabiri iratubwira ngo icyaha igitambo no kwemerwa. Icyaha igitambo no kwemerwa. Nagira ngo uvuge kuri ibi bintu hanyuma turushaho kubyumva ndetse no kurushaho kubisobanukirwa. Icyaha igitambo no kwemerwa. Ubundi byose ni ibintu bifite amateka agaragaza uburyo ki ni ibintu bifite amateka asa naho akurikiranye, kuko icyaha kugira ngo igitambo kiboneke no kwemerwa biboneke no kucyaha cyabanje kuboneka. Ariko wenda turaza kugenda tubibona, ni ukuvuga ngo iki cyaha kimaze kuboneka hasabwe igitambo. Icyo gitambo nacyo kimaze kuboneka, ubwo nyine birumvikana kwemerwa kurabona kuraza. Bivuze ngo iyo umuntu amaze kumenya yuko wenda afite icyaha akenera igitambo kugira ngo imbere y'Imana nyine agaragare kandi cya gitambo kibanze kuboneka, ubu kwemerwa nako kuza gukurikiyo. Hano mu ngingo wenda mu isubi ya mbere baravuze ngo uburyo Imana yashyizeho kugira ngo umunyabyaha wo mu isezerano rya kera akire icyaha n'igishinja cyacyo bwari igitambo cyangwa se ibitambo by'amatungo. Amaturo y'ibitambo abisereye batangaga yavuzwe mu magambo arambuye mu bari w'igice cya mbere kugeza ku gice cya karindwi. Hagombaga kubaho kwigengesera mu gukoresha amaraso y'ibitambo by'ubwoko bunyuranye. Mukuri akamaro k'amaraso mu migenzo yo gutamba ni kamwe mu by'ingenzi byungaga mu bitambo abisereye batambaga. Hano cyane ikintu turubugarukeho nuvuga ngo hari icyaha. Iyo cyazaga nticyazaga cyonyine, ahubwo cyazaga gikurikiranye n'ibyitwa ibishinjamutima. Ku buryo ki kandi na n'uyu munsi niko bimeze, iyo umuntu amaze gukora icyaha, umutima ukamwemeza yuko yakoze icyaha, akomeza kugira icyitwa ikidodo, abantu benshi batajya bapfa no gusobanukirwa. Ariko icyo turi kubona iki gitambo, kugira ngo Imana yemere ko ibitambo biza, ni uko yabonaga ibishinjamutima by'ubwabyo bishobora kuzahitana ubwoko bwayo. Imana yemera gutamba ibitambo kugira ngo noneho mbinyuze muri ya maraso yagomba kuba menetse, kuko baratubwiye ngo amaraso niyo yabaga ari nyambere iri mu bintu by'ingenzi byabaga bigendere muri bya bitambo batambaga. Rero nkavuga nti iyo umuntu yabaga yemeye gutamba kiriya gitambo kandi afite umutima uciye bugufi, ntabwo Imana yabaga ishaka gutamba igitambo gusa, ahubwo hari icyo byamufashaga, yakiraga icyaha yari afite ndetse n'ibishinjamutima byari biri mu mutima we bikarangira. Urakoze cyane. Ndetse no muri iyo suri ikurikira barimo kutubwira ngo icyo gitambo cyashoboraga kweza umunyabyaha. Niyo mpamvu bagaragaje igitambo cya Kristo n'ubundi wagombaga kuza uhereye kera kose, kubera ko bino bitambo twabonye ko byari ibicucu, byari ibigereranyo, byacureraga undi ariwe Kristo. Nk'uko twabonye amakuru umuvandimwe Frank yari yaratanze yafashije uwari warayumvise kugeza ubwo amenya Frank batari barabonanye, ni nako n'ibitambo byo mu isezerano rya kera byagombaga guteguriza Kristo kandi yazaza, koko abakurikiranye neza iby'ubwo buhanuzi bakamenya uwo ari we. Impamvu Yesaya yavuze ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyagenza gute niyo adukirisha. Icyo cyari igitambo gikomeye cy'impongano y'ibyaha byacu. Ikindi kandi abahebura mu gice cyaho cya 10 umurongo wa 4 naho baravuze ngo ntibishoboka yuko amapfizi n'amasekurume y'ihene bya amaraso yabyo yagombaga kweza umunyabyaha, keretse yuko mu kwizera umunyabyaha agombaga kwizera uzaza ariwe Yesu Kristo. Ibyo rero bigakiza umunyabyaha wazanye icyo gitambo, icyaha cye ndetse n'igishinjamutima ndetse kikanamweza. Muri isu yefu baravuze ngo kugira ngo umunyabyaha akire ibyaha n'igishinja cyacyo, kugira ngo n'ubundi wari wamaze kubisoma, byahinduraga urwego umunyabyaha yabarizwagamo rw'umuntu ufite igishinja kandi akaba akwiriye urupfu, akajya mu rwego rw'ababariwe kandi wagaruwe mu isano y'isezerano hagati y'umuntu n'Imana. Ariko hari uburyo muri kamere yabyo ibitambo by'amatungo byari bifite icyo bihanura,
nubundi nta tungo ryari kuba incungu ikwiriye yoko yo guhongerera ibyaha no gucirwa witeka by'inyoko muntu. Umwanditsi w'urwandiko rw'Abaheburayo abivuga mu mvugo ye bwite ati erega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi na ihene akuraho ibyaha. Kubw'ibyo rero igitambo cy'itungo cyari kigendereye gutunga agatoki kuzaza nk'umugaragu w'Imana warufatanije kamere y'Imana niy'umuntu wagombaga gupfa urupfu rw'inshungu y'ibyaha by'abari mu isi. Ni muri ubu buryo umunyabyaha ababarirwa kandi akemerwa n'umwami Imana kandi hagashyirwaho ishingiro ry'isano rishingiye ku isezerano Imana ihabwa icyubahiro. Iki gitambo cya Kristo ni ukuri cyagombaga gukora ibitangaza ndetse cyagombaga kunga umuntu nande cyagombaga kunga umuntu n'Imana. Kubera ko nta kiremwa icyo ari cyo cyose cyabashaga ibi bintu keretse umuremyi wenyine. Umuremyi wenyine rero yari Kristo warufatanije ubumana ndetse n'ubumuntu. Ufatanije ubumana ndetse n'ubumuntu ni wagombaga gukuraho icyo gishinja mutima kandi yaratanzwe ubu twagirana isano ishingiye ku isezerano Imana ihabwa icyubahiro. Kuri iyi ngingo yenda turimo kuvugaho icyaha igitambo ndetse no kwemerwa duhita tubonamo ikintu gikomeye cyane Kristo yadukoreye buriya yaradufashije. Byari bigoranye cyane kugira ngo Imana yongere kugirira umuntu icyizere kuko amasezerano yari bagiranye bwa mbere yari yaramaze kuyica, yari yamubwiye ati ibintu byose ndabiguhaye ariko ntuzakora ikosa ryo kureba kuri iki giti cyonyine nicyo nisigiye ntukagikoreho ariko nugikoraho no gupfa uzapfa. Kuko umuntu yari amaze kwica icyitwa isezerano Imana yari igiranye nawe byari bigoye kugira ngo Imana yongere kutugirira icyizere. Hejuru ya bya bindi twabonye hirya mu byigisho byabanje by'ukuntu amategeko y'Imana yubashwe, Imana yirinze kuvuguruza amategeko yayo ishima gutanga Kristo. Ikindi gitangaje ahantu ni ukubona n'ubundi Imana yitanga ikigira umuntu cyemera kuvuka uko tuvuka igaca bugufi ku rwego rungana rutyo kugira ngo kuko yari ibizi neza ko n'ubundi bya bitambo by'amasekurume y'ihene n'amapfizi y'intama ntacyo byatumarira Imana yemeye guca bugufi kugira ngo akagakiza tukaronke. Rero mbona urukundo rukomeye cyane kandi Imana mbona ifite kwicisha bugufi cyane ku rwego rukomeye n'uyu munsi kandi nanone kidukurikirana yifuza ko ubugingo bwacu bwakira. Mbonamo agaciro gakomeye cyane rero mu rukundo Imana idukunda. Urakoze ugikomoje ku gaciro gakomeye ku buryo Imana idukunda. N'ubundi hagombaga gutangwa icy'agaciro kugira ngo Imana ibashe kuronka umuntu yari yajimije Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ngira ngo ingingo twayisoza itubwira ngo icyaha igitambo no kwemerwa. Icyaha kimaze gukorwa hari hakenewe igitambo. Ibitambo byaratanzwe ariko byarangijwe n'igitambo cya Kristo. Kwemerwa rero n'ubundi byari bishingiye ku kwizera umunyabyaha wa kera abinyujije mu gitambo ndetse natwe dukeneye kwizera kugira ngo twemerwe n'Imana kuko igitambo cyarabonetse rimwe na rizima aricyo Yesu aricyo Yesu Kristo. Kandi hatanzwe icy'agaciro kugira ngo umunyabyaha abashe kurokoka urupfu rw'iteka ryose cyangwa se ububata bw'icyaha Imana yacu ihabwa icyubahiro. Tugiye ku ngingo yo kwa gatatu itubwira ngo ishungu. Iri somo ritubwira ngo iki ribanza ahangaha witangiye ibyaha byacu ngo aturokore iki gihe kibi cya none nk'uko Imana Data wa twese yabishatse. Haleluya. Amen. Witangiye ibyaha byacu kugira ngo aturokore iki gihe kibi cya none nk'uko Imana Data wa twese yabishatse. Uyu nubundi uri kugarukaho nani Kristo niwe wabaye inshungu aritanga ku rugero rukomeye cyane kandi uku kwitanga niko kwatumye aturokora igihe kibi cya none nk'uko Imana nayo yabishatse. Harimo ikintu gikomeye cyane Kristo yaritanze ariko buryo yasohoje icyo Imana nayo yashakaga. Uzi ko harimo abantu bazi ko Kristo ari umunyampuhwe kurusha Imana byaba ari ukwishuka. Ngo Imana ngo ya kera ngo yajyaga guhita ngo ngihaniraho ngo ariko ngo Yesu ngo aje ngo yarabihagaritse. Ubwo rero bakumva Imana ya kera n'Imana y'ubu ari Imana zitandukanye. Sibyo. Ariko ngira ngo ntago ari byo hano baratubwiye ngo Kristo yari yitanze kugira ngo atorokore ikibi
aturokore iki gihe kibi cyanone nkuko Imana Data wa twese yabishatse. Yani magambo Kristo yari mu isi ku bushake bw'Imana. Ntabwo Kristo yari mu isi ku bushake bwe nubwo yapfuye ku bushake bwe, ariko yari intumwa y'Imana. Yarahari ku bwitegeko by'Imana. Yarahari kubwo gusohoza icyo Imana yashakaga. Na Bibiliya tubona mu gitabo cya Yesaya niho bakunze kugaruka baba ngo urupfu rw'umugaragu w'Imana, imibabaro y'umugaragu w'Imana muri ni Kristo wavugaga, ntago yaje Imana ita gusa ko no gutandukanya iyo Imana nabyo biragoye, kuko n'ubundi Kristo ni Imana nk'uko na Data wa twese ari Imana. Ni Imana imwe mu buryo butandukanye yigaragazamo. Yego, urakoze cyane. Muri iyi ngingo barimo kutubwira yuko nta gushidikanya imwe mu nsanganyamatsiko zikomeye cyane, niba atari nayo nsanganyamatsiko ahubwo yaba ihatse ibi haba mu isezerano rya kera ndetse no mu isezerano rishya, ari uko Kristo yapfuye nk'igitambo cy'ibyaha by'abari mu isi. Kristo yapfuye nk'igitambo cy'ibyaha by'abari hehe? Iyo niyo nsanganyamatsiko, ni imwe mu nsanganyamatsiko zikomeye ziri mu Bibiliya, ahubwo niba atari nayo Bibiliya ishingiye. Ngira ngo tutaruhije abantu cyangwa tubagore, niyo nsanganyamatsiko ibyanditswe bigenje gute bishingiyeho. Nuko uhereye kera kose twabonye mu isezerano rishya ndetse no mu isezerano rya kera, n'agakiza ku bantu bangana iki? N'agakiza ku bantu bose. Niyo mpamvu hano batubwiye ngo uku ni ukuri nanone kurufatiro rw'inama y'agakiza. Amen. Muri uko kuri kurufatiro rw'inama y'agakiza baratubwiye ngo iyobokamana iryo ari ryo ryose rihakana uguhongerera kw'amaraso ya Kristo, riba rihakana umutima n'ubugingo bw'ubukristo. Mu yandi magambo, n'iyoboka Imana ritigisha yuko amaraso ya Kristo ahongerera ibyaha by'abantu, iyobokamana ryaba ribuze umutima, ryaba ridafite ubugingo bw'ubukristo. Mu yandi magambo, ubukristo wabupfuye. Birumvikana ko iyobokamana ntabwo ari rizima. Iyo abantu bari kushaka kugira ngo barebe niba umuntu waba akiri muzima, inshuro nyinshi bakora ku mutima cyangwa se bagagerageza gukoresha ibyumvirizo byo kugira ngo barebe niba umutima byibura hari akantu na gatoya ugifite wo kugutera. None rero niba Kristo ari we mutima w'iyobokamana ryose, abantu bakaba badafata umwanya wo kugira ngo bemerere iyobokamana rishingiye kuri Kristo, ntabwo ryaba ririho. Iyobokamana ryaba ripfuye rwose. Hano bashoje isi bavuga ngo umusaraba utagira amaraso ntushobora kugira uwo ukiza. Niyo mpamvu amaraso ya Kristo akwiye kwemerwa nk'ishungu, kugira ngo ishungu ishoboke ari uko ayo maraso yagomba kugenza gute kumeneka. Turebere Abaheburayi 9:22, ufite umuvandimwe nawe udukurikiye wafata Bibiliya yawe ukareba uwo murongo. Abaheburayo 9:22, nanjye ndareba Abalewi 17:11 nige uri bubanze gusoma. Abalewi 17:11, dukomeze turebere hamwe ibi by'aya maraso ahongerera ibyaha. Haravuga ngo kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso, nanjye nyabahereye gusukwa ku gicaniro ngo abe impongano y'ubugingo bwanyu, kuko amaraso ariyo mpongano ayihindurwa n'ubugingo buyarimo. Amaraso niyo mpongano, kandi ayo maraso ahinduka impongano kubera ubugingo bugenje gute? Kubera ubugingo buyarimo. Abaheburayi batiye Paul yatubwiye ngo iki? Abaheburayi igice cya 9 murongo. Murongo waho wa 22. Kuko ukurikije amategeko, ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso. Kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Ibintu byose byezwa n'amaraso dukurikije uko ubuturo bwera byagendaga. Kandi ahangaha mubarewe naho batubwiye yuko amaraso atagomba inyama zari zemewe zitagombaga kuribwanwa n'amaraso, ahubwo amaraso yagombaga gusukwa ku gicaniro cyangwa se akanaminjagirwa n'ahera. Kubera iki Imana yemeye ko ahongerera abantu? Kubera ubugingo bwabaga bugenje gute? Buyarimo. Mu yandi magambo, ibintu byo mu buturo bwera byose byezwaga n'amaraso. Pawulo nawe ati dukurikije uko ibyanditswe bivuga,
ibintu byose byezwa n'iki namaraso hatabayeho kuva kw'amaraso nta no kwari ibyaha kwagenza gute ubwo rero ubukristo butigisha umusaraba amaraso ya Kristo yezaho ibyaha by'abari mwise ubwo ubukristo wabupfuye kandi nta nicyo bwagenza gute ntacyo byagaba umaraso kandi nicyo byamarira abantu buriya no kuvuga ngo wenda abantu badukurikiye bakwiriye kubizirikana bakanabitekereza ku rwego rukomeye kuko mu bintu byose bishoboka byanze bikunze umuntu yabyemera nawe tevuze amagambo akomeye aravuga ngo mu wifuzwe byose ngo abantu babyemera batabyemera bafite umutwaro bikoreye badashobora kwitura babasha guturwa na Kristo wenyine uyu mutwaro nta wundi wavugaga n'umutwaro w'ibyaha munashobora kubaho ubuzima agatekereza yuko nta cyaha na kimwe akora kubera ko abana na rubanda neza ariko dufite icyaha cy'inkomoko kizadukurikirana twese twonse muri Adamu akimara gucumura rero naho waba uri umuziranenge ku rwego rungana iki ukeneye amaraso kuko ntiyabasha kweza Kristo yari akeneye kukweza akeneye kunyeza rero ukeneye kumwemera kugira ngo imbaraga ihindura inyuze mu maraso ikuzanira ubugingo urakoze cyane tukiri kuri iyi ngingo ndetse twihutira no kuyisoza batubwiyemo mwe amagambo akomeye cyane baratubwira ngo si ubushake bw'Imana ko uba umuntu utizera kandi ngo wibabarize ubugingo kubw'ubwoba ko Imana itazakwemera kubera ko uri umunyabyaha ndetse udakwiriye ushobora kuvuga uti nzi ko ndi umunyabyaha kandi iyo niyo mpamvu nkeneye umukiza ntacyo nakoze cyangwa ubundi bwiza mfite nashingiraho nsaba guhabwa agakiza ariko njyanye imbere y'Imana amaraso yeza byose y'umwana w'intama utagira inenge akuraho ibyaha by'abari mu isi iki nicyo nsaba nitwaje cyonyine nikoko icyaha ni kibi ariko ntago ari mu bushake bw'Imana ko tutizera icyo yadukoreye ubwemeraga gutanga umwana wayo ariko nanone nago dukwiye guheranwa n'ubwoba ngo tubone yuko birangiye yuko Imana yaturimbura kubera ko turi abanyabyaha ahubwo dukwiye kuza imbere y'Imana hago tukayibwira ko turi babi turi abanyabyaha ari ntacyo dufite twazana imbere yayo kandi ubwo bunyantege nkeya nibwo bwatumye gucungurwa gukenerwa haleluya ngo bunyantege nkeya nibwo bwatumye gucungurwa gukenerwa kubw'iyo mpamvu rero nje imbere yawe aricyo nitwaje amaraso ni ikintu gikomeye kujya kubwagakiza kaka buriya message dushobora guhereza abantu kugeza uyu mwanya abantu bakuri kuzirikana yuko Yesu gahunda zose yapanze nibyo yakoze byose n'impamvu z'umuntu gusa nta kibazo yarafite mu ijuru nta n'icyo ari kimuhangayikishije mu ijuru usibye kuba ngo umuntu navuze ngo tureme ku ishusho yacu ko tubona mu itangiriro twagiye turigaruka igice cya mbere 26 tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe kubona umuntu yarazimiye burundu agiye kwingaruzwa mu heto ya Satani byatumye Imana itekereza kabiri umuntu wanjye arapfuye yemera gupfa rero kugira ngo ubuzima bwacu Imana ibusigasire nta mpamvu y'ubwoba rero nubwo tudakwiriye kugira ubwoba ariko dukwiriye kwiringira yuko Imana ibasha kudukura ahantu turi ikatushyira ahandi hantu heza kuko twamaze kubona yuko imigambi yayo kuri twe ari myiza wenda nakwankundira isubi nkayihutana mu kuyisoma inshungu ni ipfundo ry'inama y'agakiza yose kubera ibyaha byacu twari dukwiriye gupfa kubw'urukundo Kristo adukunda yitangiye ibyaha byacu yapfuye urupfu twari dukwiriye gupfa urupfu rwa Kristo nk'inshungu y'abanyabyaha ni ukuri gukomeye ukundi kuri kose gushingiye twamaze kubona hejuru tubwira yuko dusomera yuko ari urwo rufatira uku ni ukuri ukundi kuri kose waba wizera ni byiza kuko abagushingiye ku maraso yamenetse karuvari nta byiringiro wazana mu bantu bwira nta guhumurizwa wazana mu bantu bwira udashingiye ku maraso y'ikaruvari kuko ni ukuri kose gushingiye ibyiringiro byacu ibyiringiro byo kuzahurwa by'umudendezo by'imbabazi n'ibyiringiro by'ubugingo buhoraho muri paradizo bishingiye ku murimo Yesu yakoze wo kwitangira ibyaha byacu iyo uwo murimo utabaho kwizera kwacu kuba ntacyo kuvuze bimeze bityo tubasha gushyira ibyiringiro byacu n'icyizere cyacu ku gishushanyo kivi agakiza kaboneka gusa biciye mu maraso ariyo maraso ya Yesu Kristo rero ndumva wenda ari ibintu bisobanutse aya maraso tuyaha agaciro birasobanutse cyane
reka twongere tugaruke kuri make muri iyi ngingo. Amaraso y'isezerano rishya yezaho umunyabyaha ibyaha byose, kandi aho manura umutima akawukuramo imirimo ipfuye ya kamere. Niyo mpamvu Petero yavuze ngo ntimwacungujwe iby'agaciro gakeya nk'ifeza n'izahabu bya bindi byangirika, ahubwo mwacungujwe amaraso y'umwana w'intama w'Imana utagira inenge, ariyo maraso yande, ariyo maraso ya Kristo. Simuvandimwe warudukurikiye muri iki gice cya mbere cy'iki cyigisho cya 11, dushoreje ahangaha tugusabira umugisha ku Mana, ariko dusaba kugira ngo iby'inshungu, iby'igitambo ndetse n'isano Imana yifuza kugirana natwe ibashe kukugira umumaro uhereye none ukageza iteka ryose. Duhore mu kanya mu gice cya kabiri cy'igikinga. Kuko turi kumwe ubu.